Cyane. Iki gisambu cyose uze turaca iki kizu cyose. Iyi ni iyanjye, umva, nzagutuzamo mbese mwumve ngo. Wow. Umva se wamburanye? Shani heza ni. Oya, mbwira, oya, wamburanye iki kwera aha hose? Shaka ukuntu yubatse. Uyu muturirwa wose. B'abakobwa narabibabwiye, abashuti bawe. Bari kumanza urebe. Reba neza ariko. Oh my God. Come on. Hose. Nta mafaranga wayakuye he? Shaka tuba twarakize. Mve, ni Kutemera ariko. Nabyemeye pe, ni umutamenwa, ni umutamenwa pe. Ke Tujye kuririmba nyuma ya ndirimbo nyuma y'indi ya Safi Madiba yishyiremo. Kazigira turi gufata gutya. Yego we, ngiye ko mutari kunshiramo nawe jyamo. Wow. Ni abazungu beza. Umve se sha, mbabwire story. Mfite umuchéri yambwiye ko ari umukire, urumva, afite imodoka nziza, afite inzu nziza, namwe ntimwareba. Simbizi iby'abasore bubi, wasanga nirarira atari n'ibye, ariko nyine yambwiye ko Aya shabura nimba abifite. Yabikubwiye nibyo, ntugire ikibazo. Sha, ntabwo mbizi nyine. Sha, abahungu b'iki gihe barirarira, akakubwira ngo afite inzu, ngo imodoka, ngo amamodoka, akamuhereka amamodoka yose nyine aparitse hano, ngo yose nayo, kandi ari kubeshya. kubeshya. Oya sha, ni Gusa muntu. nyine Ariko naguseka. kubeshya. Umva naguseka. Aya pe, nanjye naseka. Jewe urumva Sha, naguseka pe. ndabyizeye. Uriya muntu uko ari gutwara kuriya. Yewe, simbizi, banza yasaze. Dore ka kafoto nafotoye keza. Sha, reka rero tugenda turi kwihuta. Katugenda. Okay. Bye rero, genda ubwo uzawutubwira. Zakubwira story ukuntu Nzabaha amakuru byagiye. pe. Nubwo uzi amakuru gufitiye. Mbwira rero ngo bimeze bite? Do. Ooh, thank you. Okay, thanks. Twinjire ntari. Oh, okay. Yayi niyo modoka yanjye. Oh, ni keza. Wayibonye ko nimeze Wicara neza. imbere. Nta mugore ufungura urugi, nyabuneka. Okay. Twafungura. Injira neza witonze, ariko itonde wicare. Na contact yanjye vuba vuba, ma contact yanjye. Baguha iki? Ndakubwiye ma contact no. Nyine tuvugane. Ntunankoreho. Ngo? Nyipfura. None se ntabwo ari ibye? Ntabwo ari urwe? Na merci utana. Uretse tuvugane nyine. Mwese muhagarare hano, ntabwo nzi agatwe muri kunkina. Njyewe n'imodoka yanjye, urumva? Kandi yambwiye ko ari iye. Ibyo wambwiye nibyo ukoze, ibyo wambwiye nibyo ukoze. Uzajya wivamo umwana. Nga neza. Kugutiza ntabwo ari ukuguhereza. Ngo waratiriye. Noneho ubonye ukuntu ateye. Oshigenda mushenzi, wifataho mbaho. Mwumve imodoka yanjye please. Yego sha. Reka akantu. Ata chéri, umva. Oh chéri, chéri bikigenda akantu kirarira gusa. Umva nkubwire nyine. Me uva hariya mu bihuru niho ujya. Muve no mu nzira n'abagonga please. Fatwa n'ibyawe mushenzi. Tukababare wa nyina y'imbwa we, nta n'isoni, urakayikubita ku giti tu mushenzi.